Ibihe byiza kuri wowe udahwema kudukurikirana umunsi ku wundi, ni iby'agaciro. Komeza uzajya udukurikirana, natwe ntabwo tuzahwema kuguhereza imari cyangwa se kukwereka imari zigiye zitandukanye tuzaba tuba twakuboneye cyangwa se dufite muri Nzori Business Group Limited, niko twitwa. Tuba tugufitiye nyine imari nziza cyane, yaba inzu zikodeshwa, inzu zigurishwa, ibibanza ndetse n'indi mitungo yose itimukanwa. Uramutse kandi ufite umutungo ushaka kugurisha, nabwo watugana tukagushakira abakiriya bagura uwo mutungo wawe mu gihe gito cyane. Si ibyo gusa, tugira n'indi serivisi ya property management, aho tukumanagingira imitungo yawe, nabyo turabikora kandi neza cyane nk'abanyamwuga. Uramutse ushaka abantu bakumanagingira imitungo, uzatekereze Nzori Business Group Limited mu ba mbere. Kuri uyu munsi rero, ntatinze, tugufitiye inzu nziza cyane nk'uko uri kubireba ku mashusho. Tugufitiye inzu nziza cyane igurishwa, iherereye i Remera Giporoso kuri kaburimbo neza. Ifite parikingi na jardin, ikagira ibyumba bine, ikagira toilette eshatu, salon ndetse na salle à manger, ikaba ifite na cuisine. Ikindi kandi, iyi nzu ifite na annexe nziza, iri mu kibanza gihagije. Igiciro cyayo ni miliyoni 60, ariko zishobora no kuganirwaho. Uramutse ushaka ibindi bisobanuro kuri iyi nzu, wahamagara 0788486797 cyangwa 0782220123. Ushobora kandi no kudusanga aho dukorera, ni ku Muhima, hafi y'inyubako yahoze ikoreramo Yamaha neza neza. Ugeze kuri feruje zo ku Muhima, tubona inzu y'amatafari ahiye yanditseho Shema House. Aho ngaho niho dufite biro. Uramutse ushaka gusanga kuri biro, niho wadusanga. Ushobora kandi no kudukurikirana ku mbuga nkoranyambaga zacu, haba kuri Twitter, Instagram, Facebook ndetse na YouTube. Wanditse Nzuri Market, uhita utangira kubona imitungo myinshi dufite ku mbuga nkoranyambaga zacu. Ushobora kandi no kudusura kuri website yacu, ariyo w3.nzuri.rw, naho haba hari imitungo igiye itandukanye tugiye dufite. Bityo uramutse ushaka kutubera umukiriya, wagenda ureba imitungo iriho, ubundi ukaduhamagara tukaguhereza amakuru arambuye kuri iyo mitungo. Nibagirwe gukanda subscribe kuri iyi channel kugira ngo tuzajye tugendana neza. Buri mutungo wose dushyize kuri YouTube channel yacu uzajye uwubona mu wa mbere gatanu kuri gatanu. Ikindi kandi, usharinge iyi video ku nshuti n'abavandimwe, ndetse ubabwire ko muri Nzuri dufite ibyiza byinshi, dufite imari nziza nyinshi cyane. Nikaze cyane muri Nzori Business Group Limited. Umukiriya ugeze iwacu aba ari umwami.